Utagushima
imiryango rero kubihamya arikasaba umuryango wa biganiro tubwire ko utwemerera gusezeranya iganiro nyine na Immaculée hanyuma n'umuryango wa Roni uraza kutubwira. Murakoze cyane bijyanye na gahunda y'imiryango byarakozwe twarakoye batukushije baraturongoranya hanyuma bagiye mu buyobozi barasezerana imbere y'amategeko icyifuzo cy'imiryango ndetse n'ababyeyi nuko mwabasezeranya. Murakoze byiza cyane ayo magambo ni ayakomera amashyi. Mumbere umugore w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo usezeranije ko nzagukunda nzakubaha nkubahisha muri byose turwaye cyangwa turi bazima dukennye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko nta kizadutandukanya kinturutseho. Imana bimfashe kuzasohoza iyi ndahiro. Amen. Neza nikomera amashyi wumve Immaculée irasamaza. Yewe
Nyirasamazi Immaculée ngo isomo w'ibiganiro Jean kumbera umugabo w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo musezeranyije ko nzagukunda ko nzakubaha kandi nkubahishe muri byose turwaye cyangwa turi bazima dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko nta kizadutandukanya kingurutseho Imana ifashe gusoza indahiro. Yewe Nshimiyimana Aaron uhisemo wowe Nyabikare Chantal umbere umugore w'isezerano imbere y'Imana imbere y'itorero ryayo usezeranije ko nzagukunda ko nzakubaha kandi nkubahishe muri byose turwaye cyangwa turi bazima dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko nta kizadutandukanya kinturutseho Imana ifashe gusohoza iyi ndahiro. Nyabikari Chantal. Yewe Nyabikare Chantal uhisemo Nshimiyimana Aaron ngo umbere umugabo w'isezerano imbere y'Imana n'imbere y'itorero ryayo gusezeranyije ko nzagukunda ko nzakubaha kandi nkubahishe muri byose turwaye cyangwa turi bazima dukenye cyangwa dukize ndemeza ko tuzabana akaramata ko nta kizadutandukanya kinturutseho Imana ifashe kuzasohoza indahiro. Amen. Ukomere Imana amashyi. Abakobwa barumvise rwose. Abakobwa b'u Rwanda nibo ba mbere bazi kuvuga n'aba mbere tubakomera amashyi. Ni byiza cyane, reka ayo ni amagambo twari twabatekerereye ariko hari amagambo namwe ushobora kuba mwatekereje yanyu uramera ikintu wumva wakora icyo wateguye urabumambika neza. Kabaye wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze ndagukunda nzagukunda nzagukundwakaza nzagukundira umuryango Imana ibimfashemo. Amen. birarangiye Immaculée akaba agiye guteteshwa rwose. Wambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze nzagukunda nzakubaha nzakubahira umuryango Imana izabimfasha. Azakubahira umuryango mu magambo menshi akubwiye iryo mvuyemo rikomeye. This is your ring. I promise to love, honor, and cherish you always. I will love you in sickness as in health, in poverty as in wealth, in sorrow as in joy, and I will be true to you by God's grace, trusting in Him as long as we both shall live. Amen. Urukundo rujya rutundura icyongereza cy'inkanya kitavangiye. Chantal ubanza wari ukuririmba. Mwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo nagukunze
rutagira iherezo, nzagukunda, nzakubaha, nzakubahisha, nzakugandukira. Imana izabimfashe hose. Amashyi menshi. Umuntu uvugira mu ruhame ngo nzakugandukira. Gandukaje. Ikintu gikomeye cyane. Rero uzahora ushibuka abagore muganduke. Komera Imana amashyi. Birakunze za ntege ziritse kandi nziza cyane rwose. Reka nsaba abashumba batambuke hano, abageni bambaye neza, tugiye kubasaba umugisha. Mwanyemerera tugahaguruka ku bw'icubahiro c'Imana. Abashoboye gutambuka Pastor Yakobo ambaye mikrofone atiwele mwisengesho. Data tuguhaye icubahiro, turagushimiye muri aya masaha y'uyu munsi wa none. Isi n'ijuru bitarabaho wari uzi yuko uyu munsi uzabaho, kandi wari uzi yuko tuzaba turi muri ibi birori by'abana bacu. Uyu ni umuteguro wawe kuva kera. Mana, uru rugo rutangiye uyu munsi, izi ngo zose tuzisabiye umugisha, uzigirire neza, uziha amahoro, uziha umugisha mu rubyaro rwawe. Icyo bazoza bakoraho cyose kibonetse gihabwa umugisha nawe, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ubagirire neza, ubafashe muri byose, ubahe umugisha amajya n'amaza iburyo n'ibumoso. Ibyo bazoza bakoraho byose bize bihabwa umugisha nawe. Mana, ni wowe duhanze amaso, ni wowe nyiri ibirori, ni wowe uzugira neza, ni wowe uzuvuga bikaba, wategeka bikakomera. Niyo mpamvu turi imbere yawe uyu mwanya nk'abahamya bangana gutya. Tubasabiye umugisha w'Imana, amaze ubwiza bw'Imana n'imbaraga z'Imana n'amahoro ya Kristo bikomeze bibe mu ngo zabo, uhereye none ukazageza iteka ryose. Ni mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Umugisha wa Abrahamu Hallelujah.